Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi. Nyagasani Uhoraho yampaye ururimi, ambwira icyo mvuga kugira ngo menye kuramira uwarushye. Buri gitondo arankangura, akanyigisha gutega amatwi nk'abigishwa. Nyagasani Uhoraho yanzibuye amatwi, nanjye sinabyangira ndetse sinatezuka. Nategeye umugongo abankubitaga, imisaya yanjye nyitegezaga abamfuraga ubwanwa. Uruhaga rwanjye sinaruhisha abantukaga bancira mu maso. Cyakora Nyagasani Uhoraho arantabara, agatuma ibitutsi bitanca intege. Uruhanga rwanjye ndarukomeza nk'ibuye, kandi nzi ko ntazakorwa n'ikimwaro. None se kundenganura ari hafi, ninde watinyuka kumburanya? Naze tujyane imbere y'umucamanza. Ninde uzanshinja mu rubanza? Ngaho niyigaragaze maze anyegere. Nibyo rwose, Nyagasani Uhoraho arantabara. Ninde rero wanshinja icyaha? Iryo ni ijambo ry'Imana.